Uite că eu de acolo. Sunica e gheațău! Sunica e gheațău! Mamă, vă rog, Ok, turi kukubona twatangiye. Turi kukubona umeze nabi mu myitozo. Ubu ngubu no kuvuga ngo muri matches ameze ute? Oya, ubundi iyi ni apeli nashakaga. Narayisengeye amabya abaye nkayihe. Ndagasinzira ndyamye ni nashaka. Sunika ya gato. Ngira mbere na mbere banza twibwira uhe kandi dore turi kukubona n'abantu bakubonye ntago bari kukumenya bakunza ufite amaranye. Amazina yanjye ni Twakwande Gikoni. Wa muntu ugikunda kuba ufite imbunda ikivovo cy'insina babona ufite none uruhara banyitege afanagiye kuba yabafandi noneho bazajya bambona hano bavuge ati Putin yaje mu Rwanda none ikigenderewe rero ni ugushaka igikombe n'agakombe agakombe gacyara hano kose kamuzi gakenerwa mu Rwanda kose kagiye kujya gataha ejo ubu ngubu uyaje ku myitozo y'aperi Nabahe bakinyi wumvaga ushaka kumenya kureba live. Ngo mu bigaragara bose narimba kumbuye. Kuba narimba kumbuye ariko none kwa ntanze hiyongeremo nandi maraso mashyashya. Urumva ni byinshi muno no byongere kuri bya bindi. Abari barimo ntabwo ari bana. Icyo twashakaga barakidoye by the way. Urumva ko nabantu babagaba. Apera kubibona ute kuri match yo kuri. Apera ukuntu nibona rero. Apera abanyarwanda bari bazi kuva kera zamana. Yagarutse. Ubu niba yitege ntabwo ari apeli igiye kujya gukina ngo abanyamakuru b'abandi bahita bavuga ngo umukino ngo sinzi kuwukura ngo ni ugusinga ubu ngubu noneho apeli igiye kujya yajyaye bavuga ngo apeli igiye kuzana amanota ndabona icyokere cyakurenze ku myitozo ubu ngubu muri match ubuzaba umeze ute ndagasinzira ndyame nawe urabizi nkotanye kubizi nyine ni ukurwana paka ku munota wa nyuma Ok, ntacyo nawe mugenzi wawe nawe arahari turagira ngo tukubaze iyi Rayon Sports niyo mugiye guhura bwa mbere ni mukeba Rayon Sports yaraguze namwe mwaguze wowe ndagira ngo utubwire wowe muri rusange ni iki kintu uri kwibona kuri match izabahuza na Rayon Sports ejo muri kuri 12 musaza reka mbanze nkubwire wowe n'abandi banyarwanda bose bakunda sport ngende umufana wa pe Yeni twa Bongo Kiss aka Afande Rushuji. Yes. Ikintu ngiye gukora nonanga. Ibindi bitwa twarabiteguje mbere ariko banga kubyumva. Ariko ubu ngubu tugiye kubikora kuko icyo twari dukeneye cyageze. Umwanya nonanga niyo byagenda bite. Buri muntu wese uri hano mu kibuga afite ikintu agiye gukora kuko na Pierre dore nguriya ndi kumureba. Ashobora kuba ari kuvuga ati bizagenda bite ko bazanye abakinnyi. Bazanye abakinnyi bangahe abanyamahanga barimo. Nintabanzamo bizagenda bite. Nzavuga ngo ngiye gukorera amafaranga ye cyangwa nzayizamura kariyeri yanjye gute nzabona indi kipe gute ntishoboka ariko ubu ngubu ikintu cya mbere nicyo icyo ngiye gukora ni uko ikipe yose ibyo bavuga ngo adiri ngo yagiye ngo adatsinze imikino ibyo none ahanga ngiye kubakubita ku buryo nta muntu uzansinda n'umwe no kunganya ntibyemewe Rayon Sports nayo yari yubatse kandi ngo imeze neza cyane ibyo ni ibyo se ni ibiki bari yubaka nta kibazo uko bigenda kose ibyo ni bibaho nge zose ndazikubita nta n'imwe no kunganya byonyine sinzananganya nzamara imikino ijana nananga hano na urabona nta mukinnyi n'umwe uburamo ku buryo ko kumva ko bavuga ngo Abedi nawe arakenewe hano na Abedi akenewemo oya baburamo bahe oya murabona bano bakinnyi bahagije na abo mwazanye bahagije cyangwa n'abanyamahanga mwasigaranye abi kipe yaguze eh murumva bahagije nari Abedi ntago makifuza ko yazamo na bya Abedi bana nari tanzura na badiha batana harabo ngabo ibu none icyo ngiye gukora gukora challenge mu makipe okay urukubureba uhereye ku banyezama n'icyo uhereye ku banyezama zamu kugeza no mu bakinnyi bari mu kibuga hagati niki wabavugaho mu bakinnyi bashyashya icyo mvugaho nuko tugomba kumaze kubabona uko babonye gukora ibintu birenze ibyo twakoraga mbere none iyi kipe niyo ya mbere yatsinze arahiri dukubita iyo bita Saint George Senzoruje urayizi yo muri Ethiopia nakubise ikipe bita tupisa mazembe nyise kurira hanga urumva kumbwira ngo izingizi ikipe nzatombora ubwo kufite ibibazo ndagira ngo utubwire afana igikono ndagira ngo utubwire umaze kurebaho imyitozo yacu rero ku munyezamu gano twabonaga mwiyamira arapa imipira ayivana mu nshundura wanarebye no ku bakinnyi mu kibuga ba Shaibuba abandi bose ndagira ngo utubwire performance zabo uri kuzibona gute urabona hari icyo bazaguha ndagasinzira ryanjye ntabwo nakubeshya ibintu nabonye kuri iki kibuga
umuntu utayibonye yanahonga ariko gye ndumugire abari byabi ndi bari kwivugisha bari mu nzo bambwire ngo nagikere cyurira igihe ubu ngo ibyo batarabona bagiye kubibona nashoke yatirirayi kandi ubambwire ngo ndabategereje ndagira ngo utubwire ku mutoza abatoza bo murababona gute abatoza bo urabizi ni tujya twisoma igihe cyose baza ari basima subizi umutoza apera izanye wese abazi kimuzanye intego ye ni igikombe uyu nguyu we rero waje uyu uyu hera ku munyezama ndanda uyu oya munyezama ku ndanda cyangwa no dore tubona ndi gutunga gato nyine ku abanyezama nakubye dore umutoza w'abanyezama ariko uyu kugira ari arabizi Ayo. Sawa sawa rakoze. Gaberi nikunda gasuzu.